Red Blue JD. Inyambarenze ite kuba wambaye neza nyamara siko bimeze kuko umwambaro ugira agaciro bitewe n'uwambaye uburyo wambayemo ibyo wambariyeho n'ibindi umuntu runaka ashobora kwambara ishati yaguze 200,000 undi akambara iyo yaguze 10,000 ariko ubiriye ugasanga n'uwo waguze ishati 200,000 ikindi cy'ingenzi ngo ni ukwita ku isuku y'imyambaro yawe kwambara imyambaro y'inyuma n'iy'imbere imeshe kandi iteye ipasi ni uburyo bworoshye kandi bushobora gutuma ugaragara neza kabone niyo waba udafite imyambaro myinshi ikindi kintu cy'ingenzi abahanga mu myambarire bahurizaho ngo ni ukwambara imyenda iguhaye amahoro cyangwa se igukwiriye gusa ibyiza kwambara umwenda mu gihe uzi ko wenda niba ngombwa ko wunama utari bushobore cyangwa se uzi neza ko utari bubashe kwicara utekanye ibi nubwo akenshi bivugwa abantu bagatekereza abagore ariko nyamara n'abagabo n'abasore hari ubwo usanga yambaye ipantaro imufasha cyane imubuza guhumeka ugasanga nta mahoro afite ibi rero ngo burya kugira ngo uvuge ko umuntu yambaye neza ni uko agomba kuba yambaye umwenda umuhaye amahoro ikindi cy'ingenzi ni ukumenya kujyanisha iyi ni ingingo ikubiyemo ibintu byinshi hari uwayumva akagira ngo ni ukujyanisha amabara gusa nabyo ariko ngo ntabwo ari byo nyine umuntu arebaho kumenya kwambara imyenda ijyanye n'uko uteye ni bimwe mu byo ugomba kujyanisha ariko ni umuntu udateye kimwe yambaye imyenda kandi imubereye ngo ugire ngo nawe uzakubeshya ujya kwambara neza bijyane no kubeshya ni nayo mpamvu utagomba kwihutira kwambara ikintu kuko wabonye runaka acyambaye cyangwa se wabonye kigezweho icya kabiri wambara ukurikije aho ugiye birashoboka ko wakwambara ikanzu nziza cyane ndetse inakubereye gusa ubaye wambaye utya kandi ugiye mu ishuri ntabwo waba wambaye neza ahubwo waba wambaye nabi naho ku bagabo uramutse wambaye kositime kandi wenda ugiye mu murima ushotse ibishanga urabyumva nawe muri make ntibijyanye na busa ni byiza ko umuntu yambara imyenda ijyanye n'ahantu agiye n'akazi agiyemo cyangwa se na gahunda agiyemo kugira ngo ubashe kuvuga ko uwo muntu yambaye neza nk'uko twabivuze rero amabara nayo ni ikintu cyo kwitaho ushobora kujyanisha amabara make neza cyangwa se ukanambara menshi atandukanye ukajyanisha mu buryo bwitwa color blocking aho umuntu yambara amabara menshi atandukanye kandi ukabona biragaragara neza atagaragaye cyane ndetse atarijimye cyane ubundi buryo ngo ni kujyanisha amoko y'imyenda urugero twatanga uri mu tutashye bukwe ukambara imikenyero na suprese waba wabyishe rwose nubwo ikimero ari imyenda y'ubukwe cyangwa se ipantaro y'itisi ugashyiraho agapira gasanzwe aha naho waba wabyishe ntabwo ari imyambarire iryoheye ijisho menya kujyanisha rero amoko y'imyenda runaka n'ibyo bigendeshwamo nanone y'ingenzi burya ngo ku bagabo n'abasore ikibazo cy'amasogisi ni ingorabahizi ni ngombwa ko wita ku isuku y'amasogisi yawe mu rwego rwo kwirinda umwuka mubi mu nkweto ikindi ni ibara ry'amasogisi yawe irinde kwambara isogisi rifite amabara menshi kuko ngo ntabwo bigaragara neza na busa rimwe na rimwe abashushanyijeho n'udupupe nko ku muntu mukuru urabona bigaragara nabi inama z'imyambarire rero ni nyinshi ariko iz'ingenzi zagufasha mu buzima bwawe bw'imyambarire ahanini wahera kuri ibyo ngibyo ariko kandi hari abantu bambara imyenda batitaye ku mabara ndetse bakambara batitaye ku bantu bagiye kureba urubuga backstyle.net ruvuga ko abantu benshi bahuza ibara ry'umukara nijoro umweru n'amanywa umutuku n'amarangamutima gusa burya ngo uko ugena gahunda y'umunsi ni nako ukwiye kugena uko uzagaragara urambaye nubwo uko bahitamo amabara y'imyenda bitewe n'aho ugiye nk'uko tubikesha Glamour magazine icyo gihe ngo kuganira n'abantu kuri business bwa mbere cyangwa se ugiye gukora interview y'akazi ubishoboye wakwambara ibara ry'ubururu iri bara risobanura urukundo ufitiye abawe gutuza kwita ku bantu kwizera no kwizera ndetse rigerekana ko umuntu afite ubwenge ni ibara kandi rigaragara neza cyane mu ikote rikabera cyane abagabo ubaye uri umukobwa ushobora kwambara ikanzu y'ubururu igihe wasohotse n'inshuti zawe cyangwa se wagiye mu munsi mukuru ngo ni byiza kwambara umuhondo cyangwa se ibara rya violet rizwi nka papo nubwo ibara ry'umuhondo ridakunze kubera buri muntu wese ni byiza kwivanga n'andi mabara mu gihe usohotse ukirinda ubwiganze bwaryo mu myambarire yawe ahubwo ukariturisha wifashishije umukara cyangwa irindi bara ryijimye ibara rya violet ryerekana imbaraga rikavuga kugira intego rimwe na rimwe rikanerekana ko ikintu ari icy'agaciro niyo mpamvu bavuga ko ari byiza kuryambara wasohokanye n'inshuti umuhondo nawo ngo werekana ibyishimo icyizere umubano ndetse n'ubuvandimwe ni nayo mpamvu amabara yombi akunze gutoranywa mu gihe umuntu agiye gusohokana n'inshuti igihe uri kumwe n'umukunzi wawe ngo ni byiza kwambara ibara ry'umutuku iri bara rivuga ibyiyumvo n'amarangamutima rikaba ryerekana imbaraga ubushake bukomeye n'urukundo ibi bikaba ariyo mpamvu iri bara rikunze gutoranywa igihe wagiye gusura ababyeyi bawe cyangwa abandi bantu abo ari bo bose wubashye ngo ni byiza kwambara umweru cyangwa icyatsi kibisi umweru kandi wambara kugira umuntu yumve atuje kandi afite amahoro y'umutima ibara ry'icyatsi naryo ngo ryerekana
kuita mwana vichangu chati gaya mbabara zilu waja uchanisha kumienda itawe na ho uji hivini vyo wakuita ho uji ushaka kukarakara uwa mbeneza nukulibjose akakutanga ho urijiru fashion ya shumi na hatu isoish nitukalikuwa na defi umuhoza wikendi nasirakomish Red Blue JD.